Yakubu ku ruhande rw'ikipe ya Bugesera, kina neza cyane Yakubu mu rubuga rw'amahina. Bati ni penalty ikipe ya Bugesera, penalty, penalty ikipe ya Bugesera. Ngabo Isonga Patrick atanga penalty, abarayo bari kubita, bari kugura. Mbega baravuga ati séquence. Yabaye iki? Mbega séquence tubonye hano, Kwizigira, mu gihe abareba barekaramaga ko bagomba kuba bahawe penaliti ku ikosa ryari rikorewe Abedi Biramahire. Ekipe ya Bugesera yambuye umupira, umusifuzi amaze kubisanza barihuta, bageze muri surface de réparation habaho gukoranaho, umusore w'ikipe ya Bugesera aryama hasi, umusifuzi ati ni penaliti y'ikipe ya Bugesera hano. Abareba ntibabyumva, barashaka kwinjira mu kibuga, abatoza, abakinnyi, abafana ntibumva ikibaye hano kure. Mama mia! Hey! Santa Maria! Hey! Iki ni icyo abantu batekerezaga Hey! mbere y'umukino. Hey, hey! Hagomba kuba ikintu kidasanzwe Hatari, uko byagenda hatari. kose. Hoho! Mu gihe rero yarekaramaga penaliti, amasegonda 30 gusa. Yarekaramaga penalty. Nta n'amasegonda 10 havamo anyuzemo. Contre-attaque ya Bugesera, avuga ko Bugesera ahubwo penalty iribuze kuba iya Bugesera. Nyagasani, abakinnyi Yusufu ba Rayon Diagne we yavuze ntibabyumva. ati reka nkubite umusifuzi ruzaca Imana. Ntibabyumva, ntibiba. Abandi bakinnyi baramubwira ati we Yusufu Diagne, reka ibyo. Yusufu Diagne ati Abafana reka ibyo. barimo gusa abakinnyi kuva mu kibuga. Mwireke, baramubwira ati wituma tubona n'ikarita y'umutuku itari ngombwa. Oh la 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 la! Bati nayisifuye, nayitanze. Yusufu Diagne abwira umuzamu ati sohoka mu izamu, ntabwo mbyemera. Ati penalty Arimo ntabwo nshobora aramusohora. kwemera. Nibyo, Yusu Diagne Aravuga ntabyumva. ati pasi yasohoka mu izamu, ntabwo Asohoye mbyemera. umuzamu mu izamu hariya. Ati, N'abafana ntabwo bati nibyo. mbyemera. Abafana bati muve Yusufu mu Diagne kibuga. ati muve mu kibuga. Abafana ati muve mu kibuga. Abafana bati muve mu Bati muve mu kibuga. kibuga. Oh la Yusufu la. Diagne ati sohoka, ntabwo nakwemera kujya gufata iyi penalty. Yusufu Diagne, abakinnyi ba Rayon Sport bamwirundaho. Kwizigira, Baravuga stade ati irimo Yusufu abafana batari Diagne. munsi y'6000 hano. Barimo baravuga ati navemo. Oh la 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 la! Hey. Nibyo, umuzamu Yusufu amusohoye Diagne hanze. arimo ararira, avuga ati ntibishoboka. Oh la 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 Ati la la! ntibishoboka, ati ntabwo umuntu ashobora kutwiba tureba. Yusufu Diagne arimo ararira, amarira yamushizemo. Iyi niyo baruwa Rayon Sport yanditse, Kwizigira, mu minsi 2 ishize. Federasiyo y'umupira w'amaguru mu Rwanda, ibaruwa ya Kamarade SG wa FERWAFA, asubiza avuga ko babizi uburemere bw'umukino ndetse bazagerageza guha umukino abasifuzi bafite inararibonye. Abafana ba Rayon Sport bati muvemo, barimo bararirimba ngo muvemo. Nibyo. Muvemo. Nibyo biri hano kuri Hey. stade y'akarere ka Bugesera. Ibi ngibi umuntu yagomba kubyitega kubera ko Cyane cyane. kubera ko abasifuzi n'ubundi ntibavugwagaho rumwe, bibaye ngombwa ko polisi bamanuka ari benshi cyane, bagatangira kubadeployinga, bababwira ati muze kuba mucunga umutekano, hatagira umufana winjira mu Kwizigira, kibuga. dusubize abantu inyuma gato. Hey. Aba basifuzi Rwanda Premier League yabatangaje uyu munsi, ariko hashize iminsi 2 Rayon Sport yanditse ivuga kuri buri musifuzi, kuri abasifuzi n'ubundi bari kuri uyu mukino, ivuga ko itemera ubutabera buzatangwa n'abasifuzi batemewe na FIFA. Ibyo federasiyo yasubije ivuga ko atari Rayon Sport yipangira abasifuzi, ndetse ko federasiyo izi uburemere bw'uyu mukino, bazatanga abasifuzi bafite experience. N'ubundi urutonde rwagiye gusohoka, rusohoka ruriho bwana Eric, ruriho bwana Ngabayisonga Patrick. Uwo Ngabayisonga n'ubundi akaba ariwe mu by'ukuri wazengurutswe n'abakinnyi ba Rayon Sport. Aka kanya umuzamu yagarutse mu izamu, yemerewe guterwa penalty. Ibyo muherekeve, umuzamu arimo aramutuka, amubwira ati toka, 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 urambwira iki wowe? Uwo bita Muhirekeve afite akazi katoroshye. Serumogo Ali Omar yagiye ahagarara mu izamu, yanga gusohokamo, ariko Muhirekeve aramubwira ati mwihangane, mureke batere, nta kundi. Nta kundi byagenda, bagomba kwemera Eba, bagaterwa penalty. Nta kundi, baraterwa penalty, nibyo. Ibi biranyibutsa umukino w'i Musanze ubwo Musanze yakinaga na Penalty APR rwose. FC. Ku munota 8. Uribuka match ya Musanze muri iyi saison? N'ubundi Musanze ikina na APR FC. Gusimbuza ku ruhande rw'ikipe ya Rayon Sport. Elenga Kanga. Elenga Kanga Junior akaba agiye kujya mu kibuga. Arasimbura nde? Elenga Kanga Junior, Elenga Oh la la, Kanga Yusu Junior. Diagne wanze kubyemera mu Yusu by'ukuri. Diagne yanze kubyemera, arimo aratuka abasifuzi bose. Ageze ku wa kane witwa Ibura, aramubwira ati Baraza mwe kumuha ikarita abajura mwe itukura. muri hano. Baraza kumuha ikarita itukura. Ati ni abajura bari hano, ntabwo ari ikindi. Ariko nyine nibyo bimeze uko bimeze. Ose Adama Bagayogo se wambaye Asimbuye 67? Adama Bagayogo. Adama Bagayogo. Umukongo Braza witwa Junior Prince Elenga Kanga akaba asimbuye umusore ukiri muto w'umunyamali Adama Bagayogo ku penaliti igiye guterwa na Umar Umar Abba. Abba. Natsinda iyi penaliti araza kuba ari ufite ibitego byinshi kurusha abandi bose muri iyi Umar saison, ibitego Abba. 14. Omar Abaritakuma, attention, reka turebe. Goal! Bugesera 2 Rayon Sport 0. Uwo bita Omar Nyinge ndetse n'uwo bita Abedi Biramayire bajya guserebrana n'abafana ba Rayon Sport. Hariya amaboko barimo barazamura, sinzi icyo barimo barababwira. Bababwira ati byashoboka ko twabyishyura, bababwira ati mutuze. Barimo baragenda, basinze ibintu barimo barajugunya mu kibuga menya. N'amacupa.